urukundo yavuga ngo ndagukunda se umuntu utakubwiye ngo abikubwira wenda ashobora kuba yageze mu bantu akagira isoni mubwire impamvu yagize isoni ashobora kugira isoni kereka abaye nyine ari umuhitandirane nyine ubwo byashoboka ako ubundi mbanze nanone mbaze abakobwa ni gute umukobwa sibyo mwawe utuye mu bakobwa beza bangana gutyo nawe uzi Kigali iyi minsi kabiri umuntu ugomba kumunda agenda urumva nta kibazo ufite ntabwo bibaho koko umuhungu aza kumenya yuko yamwangaga ntabwo ari uko yamwangaga pe ko kundi nyine abahungu bateye babeshya umukobwa yabimenye twari turi kumwe mu rugo uzi ikintu yakoze byagenze bitewe iyo ukundana n'umuntu uri bad boy kubyumva mukicara mugatera blage mwari mukavuga ibintu byinshi mukavuga reka da relationship or hook up natora hook up uti gute inkundo z'iki gihe ntazo kamabwiza ukora ntazo ababyeyi baragowe mutandukana ese ubundi abantu bose baremewe kugira ngo bakundane barambane none se nyine Hello guys, welcome back to the next TV. This is Speak and Talk. My name is Isaro Kesi. I'm not alone. The community yanjye yitwa Tesi. I hope reka nivuge kumvuna. Hi guys, nitwa Tesi. Ngiye kubana mu kiganiro. Tugiye gukora Speak and Talk. Uragitora agapapuro urebe ikintu kiriho tukivugeho. Twungurana ibitekerezo nyine twumve uruhande rw'umuntu uko abyumva nyine namwe wenda mushaka gutanga ibitekerezo byanyu muri comment. So please guys, niba nawe tugiye kuvuga ugifiteho igitekerezo cyawe wenda ufite ukundi kuntu byumva wumva ushaka ko please ujye muri comment section yacu utwandikire ubitubwire kandi abiginze don't forget to do subscribe, like and share and comment. So guys, we are going to show you some love. Twagiye rero turatangira kuri njye. Bad boy versus low key. Rero reka mbwire bad boy versus low key. Nahitamo bad boy. Kubera iki? Nyine ako uzi kuba wicanye n'umuntu wikumva mbega wajyanga muri interview ukamubaza bite byiza agaceceka biri gute meze nyine niwe neza ibyo nibyo byiza ntago ari byiza ni byiza kubanza bwira none bikaba byiza ntago ari byiza let me tell you ntago ari byiza nta kintu kimwe cyiza ngiye mbibonamo ariko umuntu uzi kuba uri kumwe n'umuntu mukundana kandi ukagira irungu icyo kintu cyiza reka kwica kandi uri kumwe n'umuntu afite uburyo cyo kumaramo irungu kuhe utaganirije umuntu ibyo numva bibaho wari wajya gusura umuntu ukajya kumusura umuntu isaha igashira oya nyine njye muhaye urugero kugira ngo urusheho kubyumva urumva wajya gusura umuntu isaha irashize nta kintu kimwe uri kuvugana na stop kibaza yaje gukora iki ariko nyine nanjye natora bad boy ariko yagize ngo uri kwibaza ariko nyine tutirengagije n'umuhungu low key nta keza ku muntu uri low kubera iki wenda no gushaka kumenya ntabwo ushaka kumenya ibye namenya ngo aragukunda ko ntabyo yakubwiye urabimenya utese urukundo yavuga ngo ndagukunda se umuntu utakubwiye ngo abikubwira wenda ashobora kuba yageze mu bantu akagira isoni mubwire impamvu yagize isoni ashobora kugira isoni kereka abaye nyine ari umuhitandirane nyine ubwo byashoboka sibyo muri mu bantu benshi nyine ntabwo ashaka ko nyine abantu babona ko afite undi girlfriend bigatuma aba low key nyine yigire nk'aho atakuzi nibyo bibaho ariko ari we biri seri ari low key bya seri ntabwo yabura kukubwira ko agukunda muri babiri nawe kumva hari abantu rega badakunda abantu reka da nyine reka nkubwire uzi iyo ukundana n'umuntu uri bad boy uri kubyumva mukicara mugatera blage mwari mukavuga ibintu byinshi mukavuga ibintu mwese mutekereza ugiye mukavuga ibyiyumviro byanyu bituma ntabwo bituma mushwana ari ikiganiro mushobora gutera kigatuma mushwana byaterwa n'uburyo mwakiganiriyemo ushaka kuganira mugasaba mu bintu bya kera bigatuma mushwana ntabwo mwashwana mudashwana murashwana oya wimvuza bara rwose umva nyine mubwire wenda muri kuganira bituma mwiyumvanamo cyane cyane icya mbere mubwizanye ukuri mu inshuti cyane uri kubyumva
nyine muba muri inshuti cyane mbwira utuntu twose muri very dramatic ibyo narabizi ubwo umu bad boy ni mwiza cyane bad boy azagukora dukomeze ikibazo cya kare kiravuga ngo who is sexy girl wivuga ariko dore icyo kibazo cyavuga kuri wowe wivuge urabizi imiterere wese ntabwo uri umukobwa njye ntabwo ndi sexy girl kubera iki reka imagine ko hari nawe wambaye neza kundusha ni wowe wambaye nk'umusexy girl rwose ibyo rero kanzu y'abarokore ngira ngo mu gatuza ndabibona ikanzu y'abarokore ako guys tujye tuvugisha ukuri ako kuki abantu mutavugisha ukuri ko murabona uyu muntu yambaye nk'abadeperi who is sexy girl okay sexy girl njye kuntu nyine ntekereza bameze ni wa mukobwa uba wambaye neza uhumura ufite imiterere ya mbere guys wa mukobwa nyine ushobora kunyura mu muhanda abahungu bose bumva bakuramo amarinete ibirahure abari mu modoka bakabimanura abari kunywa amafanta bakibagirwa bayashyize nyine ugasanga yasariwe n'abahungu benshi none se wahitamo kuba sexy girl ukamubwira usiko njye numva sexy girl umukobwa urumva umukobwa si ubu umukobwa nyine navuga nyine no mu myambarire wambara neza akaberwa utikomplika nyine ahose n'ubundi bamuga n'imiterere ye aba ari sexy nyine bateye neza abahungu barenze 3 bagukurikiye uteye nabi abahungu barenze 10 bagukurikiye uteye nabi ntabwo ngo ari sexy girl nyine wa mukobwa uteye neza ukurura abahungu benshi nyine nyine bose bakumva oya mana we mbabarira ni wowe rwose ubundi niwe bakabaye basarira ahubwo mbwira wahitamo kuba sexy girl ninde se wabyanga aho mushaka kuhamagara gize amahirwe bagashaka gize amahirwe kujyana kuri date nasanga ari komeza ushaka gutera gute komeza nshaka gutera nka Pamela urifuje ntabwo nifuje urifuje urabona rero nshaka gutera urifuje ntabwo nifuje gusa no kumeze nkunze kubizi noneho nabera mbonye ikintu uzi mu buzima noneho pe geze umukobwa none ikintu kimbabaza yambara ibintu bituma atera neza nyine bigaragaza imiterere njye nambaye ibintu birebire ngo mana nambaye ibintu birebire kandi uzi ko ushobora gutera abantu umutima mubi cyakora guys njye nanjye nahitamo kuba sexy girl pe yakozwe mu bari byiza ninde se wajya nubwo amafaranga nyine no kujyana ku madera ari byiza pe ndabivuga nawe wagora bivuge pe bivuge nk'uhaye uburenganzira nawe niba uri umuhungu usiko yamaye ubu ujye muri comment bimbwire twagiye oya njyewe sinavuga njye nimubivuge ndabyibutse uyu nguyu we ngaceceka dukomeze mana twakomeje komeza nyine rich dad versus rich guy nawe ntukabaze ubusa n'usa ntabwo uhita wisubiza ikintu gabo ubwenge yatora rich dad kubera yuko niyo muvuze ngo mugiye gukundana aba afite experience y'urukundo aba afite experience bya nyabyo ariko nyine ntibibabuza guca ku ruhande uzi ikibazo cy'aba-rich guy ni kimwe cyonyine ako nta nacyo ikibazo cy'aba-rich guy nyikubwire amafaranga yabo harya ibyandi bavuga ngo hook up niko aba ameze ndetse bamenya ngo amenya ngo amafaranga ayagutayeho buri kimwe cyose ukeneye arakiguhaye oya reka nkubwire nibyo umu-rich guy we nyine aragukontrolinga none byarangiza akanagucyurira nyine akajya ahora bigucyura akavuga ngo nyine nicyo kintu niyo mpamvu tukubwira ko arayaguha bikarangira ubuzima bugakomeza yajya mu bandi ntiwabimenya cyetse muhuriye aho ngaho cyane rwose cyokoze ndi singo nshimye imana rwose uramufite se jyawe rich guy wa wundi we siko mwibutse uramunyibukije mu kiganiro ariko I hope ko ntabwo ibintu yabibona kwese atabibona wibimwereka se aramenya ko ari njyewe gute kereka njye nibimwereka nibwo yabyetse n'umuhindura umusazi ndaguhindura umusazi ahubwo
ndahita mpindura ariko password rich yanjye dad niwe mwiza for sure. buri kimwe cyose aba agifite afite Mva. experience mu Uramubwira rukundo abazi gutanga uramubwira care uti ndashaka kujya hano ati take it easy gira vuba ahubwo tugende twagiye ariko muri ucigaye banza kumubwira ngo none se ngo urabona ngo konti yanjye ngo ifite hari ikibazo n'ukuntu muhamagara ngo sinzi ukambwira ati ibi n'ibi ko ari kumwe n'undi muntu bikaba byamubangamira abarucigaye baranafuha ariko muri dadi rwose icyo umubeshya aracyumva icyo cyose umubwiye aracyumva ariko nyine urarabuye icyo kibazo cyawe ndabuye gute urarabuye genda singo ntabwo mugari mfite dukundana rwose cyakora hari aburaburije ariko nicyo kibazo cyo kibabaje weho umva wisure wa muntu we ndavuze izina wisure wihangane mubyiboneye ubwo narabaye umukene ubwo nyine nayo nimba bizi neza dore nyirabayazana ahubwo umva niba ubizi neza uzaze ungurire akantu byose ndabivuga neza nabyo bababwira arababeshya tutazi ni ifaranga twakomeje okay ego ko guys iki kibazo ubundi tugeze ku kibazo cya kangahe we kane iki ni cya kane okay ikibazo cya kane kiravuga ngo relationship se vuga vuba uri kunyicisha amashyushyu reka mbipronouncing neza vuga kikwege utashaka kuvuga n'abasirimu vuga vuba umukobwa ari ibyagagura none se umukobwa nyine umukobwa ushira isoni ubundi mana uzanamutinya mwabahungu umukobwa ushira isoni mujye mumutinya mumuti akuze umukobwa ushira isoni we mvuga numve mana uri kunera amashyushyu reka da relationship or hook up natora hook up uti gute inkundo z'iki gihe ntazo kambabwiza ukora ntazo ushaka kubabara muragowe rwose nago mugowe ibyo mbabwira nibyo babyeyi uwa mbere akaza akagenda uwa kabiri akaza akagenda uwa gatatu akaza hanyuma akagenda uwa kane urajya muri relationship y'iki gihe bakubeshye let me tell you people are not the same sheri reka maze mbikubwira reka maze mbikubwira oya ntabwo ari kimwe ari marayika umukuzaniye gutya kandi bene uwo muntu uramureba ukamumenya ese undi kuki mukundana uramureba ukamumenya umuntu iteka ryose wakunze umuntu ukamwishyiramo ujya umenya ngo uhuye n'ikibazo urafite gahunda yo kuba yagushaka urabireba ukabimenya n'ibiganiro muba muri kugirana n'uburyo muvuganamo urabimenya ariko umuntu udafite gahunda ashaka si ibintu bigaragara si na kintu kizima nyine bakubwira na kimwe none se nyine nese urumva ko ukafata ariyo nzi let me tell you ni ukuri ko mbabwiza ukuri nujya muri relationship ukamukunda bya nyabyo nawe ukisha kuvuga ngo ntakunze ufite ibibazo urahiye wowe pe kuko mana yanjye azajya no guhamagara ari mu rugo mve ko ari kumwe nawe kandi ari mu rugo umukobwa w'inshuti yanjye yakundaga umuhungu aza kumenya yuko yamwangaga ntabwo ari uko yamwangaga pe ko akundi nyine abahungu bateye babeshya umukobwa yabimenye twari turi kumwe mu rugo uzi ikintu yakoze yabaye nk'urwaye ikisi nimba nabyita iki uko yabyishyizemo ariko ubundi reka banza mubaze umukobwa yarahereye sinzi ukuntu yabaye none antuma amazi yo kunywa ngiye kuyazana sanga umukobwa yamanitse ishuka ariko kuki bitajya bimbaho umukobwa yamanitse ishuka agiye kwiyahura brada wanjye yarinjiye yaramukubise ambwira turi mu biki uri mu biki wabuze abahungu cyakora kambabwiza ukuri muri abana babi ariko ku yindi time ndabarukira nanjye ku yindi time ako ubundi banze mubaze ujya gukunda ako ubundi banze nanone baza abakobwa ni gute umukobwa sibyo mwawe utuye mu bakobwa beza bangana gutyo nawe uzi Kigali y'iminsi kabiri umuntu ugomba kumudagenya urumva nta kibazo ufite ntabwo bibaho koko nase wumva bishoboka umukobwa ubu ngubu ashatse yakigira mwiza uko abishaka byarakemunda ariko utibagiwe ko hari abandi mu musangi wowe uhita no kubyakira gusa naho uzajya uvuga ngo wongeye kumukontrolinga wowe umukumva bajuzanga nakora hookup mwigendera nimba gute depression yakwica ako ibaze kuzwi n'abantu bose aho bose bakuzi hanyuma aho kugira njye kubabazwa sheri ibyo ubukumi iyo birangiye sibyo ukagera no mu gihe tuvuge
ufite imyaka 30 Erega imyaka yo kamubwire. kuryoshya ararangiye wibaza ko uyu muhungu wakwemera nibyo nakubwiye umuntu ufite gahunda yo kugushaka urabibona ntabwo hari igihe nabyo utabibona urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera urabibona ndabyemera ariko bike muri byo hari ukuvuga ukanabibona oya sheri hari ukubivuga ukanabikora baza shangazi urabibona mani mbona urabibona oya pereka nukuri kambabwiza ukuri njye ntabwo nahitamo hookup reka mbabwize ukuri njye n'inama abantu ariko ntimuyikurikize nese ugukoze iki uranyumvira ngo kangira inama oya ndababwiye ngo mubyumve mubishake n'igisubizo cyanyu nk'abantu ariko ntabwo bw'imukurikize hookup nimbi asukuye depression niyo wazayikira depression niba icyarika abantu bateye bitandukanye ubwo nyine aba yumva afite depression azayigira azakomeza wowe kunda ariko ntubyinjiremo cyane nicyo kintu nakubwira nyine ukunda umeze nk'umuntu nimutandukana ese ubundi abantu bose baremewe kugira ngo bakundane barambane none se nyine nimutandukana se bitandukaniye naho bijya no kumera kimwe na hookup itandukaniro ntabwo ari ugukundana kuko numva umuntu mwahujwe n'ikintu mwahujwe n'ikintu nuko ngo ni ugukora ibyanyu bikarangira buri wese agace n'inda ye nta itandukaniro kandi kubwire nyine bijya kumera kimwe ariko hookup nuko muhura mudafite gahunda yo gukundana ahubwo bijya kumera kimwe ni ukuri urashoboye umva nakubujije ni ukuri guys man ntibakabeshye ndababujije bari kubashura njye bagiriye inama iyo depression ntabwo mwazayikira for sure ubu wagarara kuzi agiye bwiye wa wundi ahubwo n'ubu wajya ukareba bose yateye bitandukanye uko uteye ubwo nyine ni wowe ubyiyumvamo uzi relationship zino hano hanze uri kuzibona ariko uzi babanye bate ni ukubabona nyine gutyo gusa ngo umwibariremo ntibabwire rwose niba mukundana ngo mwibarire nyine jya umukunda kuvuge ngo ndabizi neza ko hari n'abandi ibyo bimenye uri kubyumva niho ushaka kukontrolinga ngo umenye ngo ubusenga uri hehe ngo bibi urambabaje kuko reka mbabwire nta bantu ndabona bazi ubwenge nk'abantu abahungu n'abagabo ukuntu bateye n'abanyerari niba abafite umugore usa na biki byibuze urabona n'abahungu bose baramutse bazi kubikontrolinga iryo rari ryabo bakabikontrolinga ntabwo bishoboka ukuntu byaba ari byiza ntabwo bibaho nawe rero kambwire njyewe ndukunda nimushake mu ndakarire ukanca inyuma ntabwo bibaho nanga bimenye reka nkubwire wamukora nta kintu nagukora nabimenya nanjye nkajya nagusha inyuma maze ubundi tukagaruka hari icyo bitwaye kubera ko wanyeretse ko ikintu gishoboye nanjye ndaza kukwereka ko nishoboye aho kugira ngo ubu umeze nicwe n'agahinda kandi ukuntu bateye iyo ubikoze baba bumva nyine utabikora barababara ashobora no kwimanika mu kagozi agahinda kakabica ku buryo barabishoboye ariko we ku buryo ashobora no kumuzana mu rugo nyine barikunda bari selfish akamukwereka bari selfish ariko wowe ubikoze bakwica bakumanika ariko ntabwo wanjima ngo muhereze ntibiba cyakora ntabwo nabikubwira ntabwo nakwereka ko mbizi ducunguze uburyo umwete tutarambirana ndabona uri kwihuta wajyara ahantu ngiye kureba sheri aranegereje kandi wabuze gukunda hookup n'urusi ugiye kureba sheri mw'ibiki nyine iyo ngiyo reka da byogo ataramuhuke ndakubujije tora ariko hantu cyangwa murebe hari akantu hafashe ntacyo nanyweye amazi se yo nayanywa ewe gafata niwo bigezweho ndabona utabishaka fata amani kuba mu rugo rw'ababyeyi bawe no kuba muri geto aho haraza kuzamo natora kuba mu rugo rw'ababyeyi banjye ku mukobwa njye mba numva ku mukobwa nta kintu kigomba kugukora iwanyu nanjye mbivuze ko waba ukora mu ntara ndi umuhungu ushana ako umuhungu uba ugomba kugira nka 23 ugomba kuba iwawe ewana uzi 23 yose ubuzima bwawe ukamenya ngo urugo rwanjye rusa rumeze gute apana mama arakubwira ngo umuntu wagize imyaka 18 aba yakuze na 18 abakijagarara mu biki abagomba kubera ko nyine urumva abayumva ko yakuza agomba kubanza gutuza mu gakeya tuza mu gake akabanza nari bakarindiriye 20 da hanyuma nk'umuhungu ugejeje imyaka 30 ari iwabo ariko ararembye pe ararembye okay ntabwo mbajajinze
uri kumva ababyeyi musohora injiji ariko ibyo bintu ntabwo ari byo rwose ntabwo ari byo abahungu none se niba udashoboye kwikontrolinga wowe ubwawe uzajya kubwira madamu wawe ngo ndanga kuko ari iki ngiki ubu madamu wawe azaza gushinga yewe cyangwa akuzanira ibintu nyine by'amahane maze nawe wumve ko uri umugabo nyine nawe umubwira uti ntabwo ibintu ari byo ubwo se umwana wawe uzamubwira ngo ubeshye ukore iki ngiki ntabwo bishoboka maze nawe utabikunda umugabo wawe sibyo tuzamushyuhiriza ubuto ukaba umumena ngira impuhwe mu buzima uyu mukobwa ubu se ndabirose ndamuhimbiye ngende ukuri pe ngira impuhwe nyinshi mva sinzi ukuntu yari kunyegera ntabwo natekereza ko ikintu azirangaza mukobwa wowe ese ushaka kuneza abantu ngana cecetse ufite uwe mugambi shimye ko ubyemeye ubwo ubyemeye urumva ushaka kugera kuki ubwo ubyemeye ni amahoro nicyo nashakaga yaje mabyiza ukuri shano kuri mugire muvi wanyu muvi wanyu bakabashike ariko nayibaze umukobwa sibyo kuza kusura umujama sibyo abandi baje bahano bibatuye mu nzu nziza makadastre bakaza kugusenya barakiteretse iwanyu mama wicaye muri salon ababyeyi ukuntu ari abagome ugatangira kwibaza ababyeyi ukuntu ari abagome iyo ukiba iwanyu uri umuhungu baragukopesha umva ibintu byose urayikora kugira ngo nyine urafura kugira ngo umwenda uve ntabwo waba warakuriye ariko nkanjye nk'umukobwa nshatse nazaguma iwacu paka ku munsi wanjye wawe umukobwa ushaka umukobwa w'unyine ukuntu ubyumva mwana ugomba kuguma iwanyu kuko wowe rwose nta kibazo akazi kose wagakora nta kibazo pe ariko umuhungu ngo ufite imyaka 30 ngo niba mu rugo niho hahandi umwana akaza kugusura mama wicaye munsi mwana mutende muvuga ubusa uvuga inkuru zidashinga uvuga ibintu bitabaho batagukorera kano ariko mwana ahantu harashyushye wambaye neza ariko n'ubu uri mu nzu yawe muri sanzurana nyine ubuzi neza ko muri kwikontrolinga naho ngaho ariko aho mama wicaye aho umukobwa yicaye aho ngaho nawe wicaye ahangaha uri kureba muri miriwari ukibona ukabona mwana ndakora iki ndahera mumeze nk'utubebe mukajya muri televiziyo mukabona abana bitana bashira ngo dore ko ari agashisha kuko baba bameze babuze ibyo bavuga buri ibyo muvuga mukabishaka mukabibura amasaha mukabona ari kugenda noneho ukifuza ko ataha nta n'ikintu mwaganiriye ikibazo gikomeye rero abantu bafite imyaka 30 b'abahungu mugomba kujya guhasuringa inzu ya ukwezi kwashira ukamenya ngo se ko wibaze ku myaka 30 njye kuri njye 23 ugomba kuba uba muri ghetto namize ngo biwanyu hoya uba muri ghetto ari huba inzu nyine ikarangira kwishyura ukamenya ngo ndishyura ukundi kwezi ibyo byose ukamenya gukontrolinga nyine ukishyira ku murongo nabo waba biwanyu ibintu byose ubibona ngo umugore ari kuvuga ngo umuyobozi n'ababiwabo basapotinga ababyeyi babo afite nk'akazi wenda akorera nk'ibihumbi 100 agahereza umubyeyi nka 50 da cyangwa 40 niyo yaba 20 cyangwa 10 bagati mubyeyi gura agafuka k'umuceri cyangwa ibirayi yego mu gihe adashobora atagira kuba wibana n'ugenda bazi barinze basaza bakirirwa n'ababyeyi babo kuri uwo ufite imyaka 30 arinze asaza akirerwa n'iwabo nta kazi yigire basi na supporting ababyeyi babo yakora mana Rwanda mana yanjye n'amafaranga ukorera wenda ubayeho kimwe cya kabiri abwiye ati mukore stock mutereke mu nzu namwe oya mana ibyo ubaye uri no hanze wabikora none se tuvuge nimba uhembwa 100 sibyo wibana none sinzi umuntu ahubwo biterwa n'impamvu z'umuntu akaneva judge ntabwo nabyitaho ibyo ntabwo rwose naza kurajinga umuntu ashobora kuba afite impamvu ziwe guterana amagambo n'uyu mukobwa rero ntabwo biba byoroshye ubundi kuki tuvuye hano tutarwanya byagenze bite ndakubujije ndakubujije uyu munsi niyubashye ndakubujije mungurire uyu munsi mushaka akantu muri nyubaha mungurire pe nyubaha nk'uko nibashye nacecetse nagerageje kwitonda uko nshoboye kose harya ngo uritonda njyewe ahubwo se umuntu witonda kundusha ninde sawa njyewe ndacecetse nari umuntu mutabi umuntu wese iminsi y'umujura ari 40 ra wanyira ngo ndi umujura mama wabona uri nko kwa 38 kana umujura 39 akantu kose
uzababwira ku ruhe rugero uzi umutima mwiza ngira abantu bose bahura babyibazaho ugira umutima mwiza no kuba witonda njye se ngira mubi guys bose barabibaza kuri umutima mwiza nyako yibaza se wa mukobwa tukwiye natekereza ko njye ngira mubi wowe umukara cyakora kamabisuke agira umutima mwiza mu gake ariko niba byukiye ibumoso yabikwereka pe yabikwereka ibyo bavuga ngo byo kubyukira ibumoso ubundi umuntu abyukiye ibumoso ubuse tuvuge ko utari buri gihe ubyukira iburyo wayashahara ibyo byuka wumva udashaka kubyuka si wireze nawe wese wiseka wowe ushobora kumara umunsi wose mu cyumba kandi ibyo ntigeze kubishwanira n'iwanyu guhora mu cyumba mbese bamujya muri serivisi baje mu cyumba abantu baje kubasura mu cyumba bamujya muri serivisi gukora iki gukora igiguhanagura intebe uri umukobwa ubundi wakagombye kwabarira ndabona ufite akazi ukajya ufasha wa mukobwa we wanyu ugafata umuyaga akubura nawe akajya mu nzu agakoropa agateka nanjye nkakoropa twaribyo ubwo guys rero reka mbabwire rwose uyu ngubu baramushikishije anjye mutwura n'andi reka mbabwire ikiganiro cyaba kirekire mukumva muragihaze mukakireba umunsi umwe 2 3 4 icyumweru kigashira mukiri kukireba rero ntabwo biri fair so guys we love you so much I hope ko ikintu cyabaye cyiza rwose cyabaye cyiza ndabona cyabaye cyiza mu gake kubera wari ukirimo wanesheje umutwe wandiye wagira ngo aranzira ntabwo muzira sheri I love you oya ikunda ndeke urukundo rw'abakobwa ndaruzi oya ikunda ndeke so guys rero kambabwire ucunguze uburyo umwete kugira ngo uzwe igihe umuntu areba ikintu ukora ikindi kintu bikamunanira ariko twebwe ibi byacu bazajya babireba bajya no guteka tugomba nyine kujya vuba so guys rero twahinnye tuno dupapuro twihore n'icyo si birangiye hagira akajagari wazadukinanye na sheri wawe ahubwo tumbiye ikintu turadukokora batabizi so guys reka tubashimire kuba mwaduha umwanya wanyu mukadutega amatwi kuba mwanakoze subscribe I really believe this ko mwabikoze sibyo so guys rero mani bane namwe turabakunda kandi please mujye mukomeza mukurikirana ibiganiro byo kuri The Next TV umva ntihakagire ikintu cyo ku biganiro byangiye mbireba buri munsi guys mbireba buri munsi bari byiza waretse nkako wanzibishije reka tuze gusezera nawe uvuge so guys naho utaha mu kindi kintu tuzavugaho Imana ibarinde I love you bye ganawe bisabuze murashaka guteka uretse umva sha erega wanzibishije ibintu byose rero ifite mu mutwe byagiye cyakoze reka mbabwire umva mwakoze kuduha umwanya wanyu mwakoze kudutega amatwi tubafitiye ibyiza byinshi rwose byinshi ariko namwe mujye mushyira muri comment ibintu mushaka ko dukora rwose ubwo burenganzira murabifite mwatubwira gukina game mwatubwira kurwana umva icyo mushaka budusabe tugikore so mwakoze kuduha umwanya mukore subscribe like and share and comment thank you so much bye love you